Hi hi. Okay, nk'uko mubizi nk'abakiriya bacu tubanje kubashimira. Dukurikira kuri Google Ibisubizo no kuri YouTube. Rero comedy yacu, izina ryacu batwita No Balance. Iyi comedy tugiye gukina iraza kuba irimo Merci, Bikora Imana, Menguji, Gafenesi na Mayisita. and Maestro. Rero iyi comedy yacu haraba harimo umukino witwa Indege Ebyiri. Okay, ndumva mwadukunda mukadukurikirana ku rubuga. Abagabo muzi ibyabaye kuri cya kigabo muri Maestro. Yaragiye atangira gutigisa imyumbati y'abandi, baba baramutakiye, bamufashe ukuguru, umwana aramufata aramunaga kubita hasi. Dore ngikiriya cya kindi, dore ngikiriya kiba kiraza kibyinira. Yo basa gonga papa wakira sha Urapfuye. Ntabyihorere mwana. Gusa nanjye nakunobye inkongi bagushyize hasi. Warakoze. No uzuye bizakora. Nanjye wamufasha rero ndamufasha. Ni nawe koko cya gihe umufata ukaza. Mwese muceceke. Ntabwo ngiye manjye ifite akatekerezo. Urabona igihe mperukira ku ishuri. Naraye ndyamye nijoro ndavuga ati nimba kwiga ubundi binaniye no guhindura cyangwa byananiye. Rero ndebye indege zigendera mu kirere mbona nahita nkoramo akantu gashya. Twikorera akantu k'agakino kakita Indege Ebyiri. Akira gonga papa. Yesu we. Ubundi wowe. Tujye. Reka mbanze ndebe. Hindukiza hano. Wowe ufite n'amabuno mato. Ndayakubita Matoya yanjye ariko wajya tuyifata wakina. Aya, ibyo nabirenze. Noneho mwebwe ngiye kureba abantu ntigeze umwumbati n'ubundi banyice ngo tuzahura umunsi. Ibyo bintu rero byo gutigisa imyumbati nimba ari ibyo bya Tokasha ahubwo mugongeho nigendere. Yenda umwana w'ihuye sha. Yenda umwana w'ihuye mani. Sawa ubu. Nyuma y'iminsi ibiri. Mana tujye kureba umugabo ashoboye yifu umva namukunda. Nabonye kugira ngo utubuno twanjye turakandika na voka ya natsi. Mubisiga. Kwizera. Murabo mana. Salama. Wendeka nibyinire mani, wendeka nibyinire mani. Waje twicara ese mani twakiganira. Tuganira. Ariko sha, wenge nanjye. Byose birareba. Imana si Imana. Aya kugenda ukambwira hariya mani hasa neza. Yenda jyana hasa neza. Gana yasine sha. Bambwira nabi icyo ushaka. Gana yasine. Aya ntabwo nakwica. Bayihaye kwica. Aho agatekerezo mani, agatekerezo. Ye ndisonzeye. Ndisonzeye. Kandi ntabwo wakwica. Aya, kwica birazanira nawe ubura byose. Mwe mumwita agaceri nibyinire ngo ndimugure akantu. Turavuga ko turashaka ko wicara natwe twicara. Mani, murayamba, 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 murayamba. Aki. Mani, bamureka nicaye ntari. 1, 2, 3. Mani, se byaba birimo mani. Indege ebyiri se wayivuze? Oya, ntacyo muri amasenga indege ebyiri ntacyo. Ushaka kwitwara ariko wariye ntabwo. Siri nayo uri mu bantu. Muyame, muyame ariko muyame ba. Biratureba. Mani, oya murambabaje mani kandi nzabishyura. Turakubabaje. Ntabwo ibintu wadukoreye ejo bundi. Oya mani nta kibazo. Oya mani, oya nta kibazo mani. Iyo byari.